Kandi wakanawe simbizi. Ubwo nyataye ntabwo wayansubiza. Njye nayaguha nyine, ariko si umuntu umeze gutya, urabona abakeneye kugura imyenda, iyi myenda yambaye. Oya azajya ku cyangwa cye, ahubwo dore ikindi. Ese birashoboka ko sheri wanjye namuhamagara akankupa? Atavugaga sinibyo nakubwiye se, ni umuntu uri kunesha umutwe ku kazi aho ngaho. Si bebe uyu muntu wamwitabye niyo ngiye guhamagara umwitabye. Mwihore none se uko umwitabye arakuvugishije. Mwihore ni umuntu uri kunesha umutwe. Ibyo bituma utari kumakeya hejuru umuntu uri kumumagara. Kandi kuva ari wowe wasanga bageze mu undi mukobwa uri kumumagara. Si bebe ukumva nabyizerana. Nimba atari umukobwa uri kuguhamagara. Nari niyo ngiye guhamagara basi umwitabye turebe. Ariko sinabwo nyeze. Kugira ngo nzemere cyangwa ngiye mwitabe sibyo? Yose ko mwitabye none nange wumvisha ikintu nakubwiye. Ni umuntu uri gutesha umutwe gutyo gusa kandi ngiye kubera mbizi yuko akunda kunesha umutwe nimboneye kumuha umwanya. Nawamenye ngo niki? Sha wiva muri mood sibyo? Mwihorere wimutekerezaho cyane ntabwo ari umukobwa ni Mwese mba atari umukobwa kuki mufasha akanga kuvuga mbere yuko wowe uvuga. Niko ameze ari igihe muri weekend agira ngo aneshe umutwe gusa namwitaba na umuhungu agutesha umutwe. Ahubwo se n'umuhungu wuzuye ko ari ikintu cy'ikiwerewere kiri aho ngaho. Byogereka kunzira. Niyo abantu baba bakoropa muri company urumva rero kubura mwanya zawe yazikuye. Nyine ko akunda muba muganira wicishije bugufiya umuntu ukamuha nimero zawe nyine. Ah baby ntumbeshye ndabizi wowe kugira ngo uzabone umuntu utungiye nimero biba bitoroshye. Oya nuko nabonye ari umwana mwiza kugenda amenyana nawe naragenda bigira ibintu bya danger nyine. Yarakabirije none se uzamublocks. Sometimes njya mukenera hari igihe rero utumva nibagiye muri office amfasha nyine. Nubona nyine akubangamira cyane wowe uzamublock sibyo? Yeah, nzabikora. Yeah. Si baby. Yo. Mbwire. Mbwire. Ntabwo ari byo bintu bagomba kunyongorera kubera ntacyo reka mpite mvugisha umuntu nyine ahita abikuzanira ariko ntabwo ari byo bikwiye kuba nyine bibi mubwire ndakumva yawe ndayitwitiye ndayitwitiye uratangiye wibuke ko twirinze ko gukora nabi wajya ureka tubireka ari ibyanjye nawe kweri nuko utangiye gushaka. Alo? Za modokari zaje. Okay. Noneho rero ngiye kuboherereza umuhungu wanjye azarebe. Nge nari naniwemo ndaza kuba nangenza. Ari ikibazo. Okay, sawa. Zahi, ukuntu ibintu bimeze rero sibyo? Urabona aya nta mahirwe dufite. Rodrigue urabona ni umwana wo mu bakire mwana sibyo? Ujye tumufatirana ngo tumwatake ririya fungo aho bafite turiryeho. Mwana nese bizagenda gute wakiniye? Wenda kurabura ugasanga kupanikaho ibintu wabigize big deal ntabwo ariko bimeze wakintu. Ariko rero mwana, kwitwaza Rodrigue ngo nuko ari umwana wo mu bakire ugashaka umushora mu nyungu zawe ntabwo biba ari byiza kabisa. Ntabwo biba ari byiza pe. Ikibazo cyawe rero ni icyo ngicyo. Reka mwaye ukuntu ibintu bimeze, sibyo? Wowe ni amahirwe ngiye mbonye yo kuyakoresha bro. Reka nyakoresha. Wowe wigira ikibazo, ibindi byose ubindekere. Njye nzabyikurikiranira man. Wowe nawe ibintu byo kugenda ukamucomeka ngo hanta ngashaka gushuka ngagushyira ngo mu bintu bidafututse ngo ariko kuyobya man. Nese ko nta kintu wumvisha ari ikintu yabivuzeho? Rero gerageza kabisa, ntabyemera njye sinabihindura byo kundwanya. Nese ubu urabona iyi Kigali wayibamo gute waruntu? Umuntu n'ukuri nawe nyine mbwiza ukuri, iyi Kigali wayibamo gute? Reka wowe tumwatake urumva, noneho nibikunda urumva njye byose ubindekere nzabikurikirana. Gusa nyine si byiza mwana, wumve pe ntabwo nagushyigikira gukora biriya bintu. Gusa nyine niba nawe ubwiwe yarahisemo kubikora ntabwo naguhagarika kabisa. Gerageza gerageza nakubwira iki. Umva nyine ukuntu bimeze. Wowe bindekere byose, sibyo? Wowe mbwira ko turi kumwe ibindi bindekere, hari ibidanje. Ntabwo naguca intege ariko nanone sinagushyigikira. Wowe komereza aho tu ntibikurire. Nareba ibyo rero njye nzabikurikirana. Wowe icyo ugomba kugabanya ni iki? Ni ugukomeza umucomeka. Ibindi byose nzabikurikirana menye ukuntu bigenda. Nzabyikurikiranira byihore. Usigaye utabwije bimeze bite? Uzi ko tutakibona umwanya wo kuvugana? Utabwije ni akazi man, ni akazi. Asigaye ukunda amafaranga cyane kabisa, niko mbakiza imbere. Gabanya gukunda amafaranga ujye ufata n'umwanya uruhuka. Uzi ko ushobora kuzayashaka igihe cyo kuyabona ukabura ukuntu yarya ari ukwivuza gusa kubera umunaniro. Ni hasi ariko ntibyoroshye. Ariko ni icya mbere ushyize imbere ari ugushaka ibyana gusa. Ahubwo uvuze ibyana uranyibutsa. Urumva uzakomeza kumera gutyo, wajya ushaka icyana nko muri weekend wiriwe mu rugo kikaza kikakwitaho. Icyana bwoko ki? Icyana kurya just kikagenda se cyangwa cyo kuza nyine cyo kwirira nyine kugira ngo ugabanye nyine umusonga gusa kitakigira. Ukaba umwana ariko ibyo nabirekeye we man kapo ni wowe ushoboye. Mana ureke ibintu byo kuvuga ngo wenda ngo ushatse umukobwa umukunde. Uri kumva? Wapi? Ubuse ko ngiye mba mafite bose ndiko nabavuga ngo ndabakunda. Ya simvuze ngo barye bose bazane just uzanye bose umarye ariko wagira umwe ariko nanjye ndabafite ariko si ukajya mu rukundo se? Yes, ukajya mu rukundo. Muri Kigali? Cyo kujya mu rukundo. Myaka yawe? Ni ubugoryi man. Kandi ugere ku bintu by'ubugoryi. Reka ngo yereke. Ese uri garafurere uzakomeza mu byana mbona umwe azabona gusimburana undi. Bari igihe kiba kitaragera nta gahunda bafite yo gukundana. Ya, gihe rero soko ntabashaka mbashaka no musanga bamufite ariko ukifunga nkifunga. Icya mbere makize imbere ni akazi. Ndabona nawe utahabwije yego ariko reka mubwire man. Amafaranga tuba dufite uri kumva aho ariho kuryoshye. Ubu ejo bundi numara kuzana umugore uzatangiye uregreta ku bintu utakoze uri umusore. Uburyo wajya mu mafaranga ni bwinshi ariko utagiye mu bakobwa cyane wagenda nawe agacupa kagasoma ukajya ku mazi n'ibyo ugiye kumbwira. Ukajya ku mazi yego, uburyo wajyamo ni menshi ni bwinshi cyane buratandukanye. Reka mane bro, ibyo ntabwo biba ari fresh. Niba ugiye ku mazi jyana n'icyana gitetema. Uri kumva? Ubura ntabwo waba uri ku mazi udari kumwe n'icyaha gifite nyashi imeze neza ngo uvuge ngo ubwo se waruhuka gute mu mutwe? Kandi mbona utari muzima. Gute se? Ubu imashini bizikora neza? Ikaramu irandika kabisa. Wasanga ugiye kuturumbira mu muryango. Ikaramu irandika kabisa irimo umuti. Umva tuba tugomba guhorera ba mama bana. Ugakubita icyana nyine. Ngewe nureba. Kubera ngiye akazi kenshi bakora. Kugira ngo nibyo watinzemo ugataha utinze nijoro nibyo wabibereyemo. Wapi na nibyo kure ngiye mba nagiye kuruhuka mu mutwe nkareba match. Urabizi akazi kanya kenshi ngakorera hano kuri internet nibereye hano mu rugo. Urumva rero nafuta ukagenda ukajya kuryoshya n'ibyo byawe. Ahubwo wowe ni wowe ukunda amafaranga ugenda ugatinda mu kazi cyane. Ayo mafaranga uhunika nuyasiga nzasigara nyarya. Yesiga ngiye hese. Jya ubura kuenjoyingamo ibintu. Ahubwo urapfa vuba wowe ndabibonye. Nishwe n'iki? Wirukanka mu bintu Nishwe n'iki? by'ibyana gutya buri munsi buri munsi. Ubukingirizo mwana. Gusa wajya kurya amahane ibyaha by'i Kigali byose ubonye gutyo gusa nta protection. Ubukingirizo. None sinagaruka muri chambre yanjye. Hano nararanguye stock agakarito kameze gutyo. Courage ariko nka girlfriend nakugira inama. Bigire gake slow. Uzana umwe muri weekend. Mane igihe kiba gihari kigihari mu kwezi. Igihe kiba kigihari kabisa. Rimwe mu kwezi umuntu w'umugabo wariye neza ufite amafaranga aya akazi ukora karakwemerera ariko nge ntabwo nawe se akazi ukora sinkazi. Yes, akazi nkora karagoye kunza ninze yego nawe uzotinze ariko karatandukanye harimo different ndende. Mana akazi kanyigiye musozereza akazi ahubwo wagenda ugagatindamo kugira boss akunda abone gukora cyane. Ya. Yego. Ushaka kuzegukana kampani ze? Sister none se. Ko wanyisanzeho cyane ukarenza urugero. Namaze ngabanya amagambo. Uguraje rero uhita uryamaho eh? Umva ndakwiyamye ndi busy ndahuze. Uyu muntu mamucata ni se warika mani warika. Ako se mwebwe no kubyuka mwicara mu matelefone nta kindi mwakora. Wowe se kuje kwicara da. None se iriya myenda irafurwa nandi iri hariya. Ariko ni nkabavugishe muri telefone nta nisoni. Ako se wampaye telefone yanjye. Telefone yawe ni ukubyuka muri telefone nta kindi. Ese ubundi jye uranshinzwe. Ngo iki? Ari njye nawe ninde mukuru ariko iyo mubona mwizamura muba muri mu biki. Ese reka mbabwiye ni gute mubyukira mu matelefone hari ari imyenda yo gufura. Tiga mwabyutse muraje muricara muri telefone na no gutekereza. Iyo papa yagiye ni ngombwa ngo muze buri wese ajye mu byiwe nta gukora imirimo yo mu rugo. Ese usibye amahane yawe na Samu ntaho hari? Hari icyo gihe uziko nabyo nibukaga umva ngiye gufata imyenda yabifuze idafuze umva yaba n'amakariso n'amasutiye byose ndabimuha uburyo azarambirwa akahita ava hano. Hasena na mwajye mugabanya ubundi none se bamuhaye akazi mureke tugende tumufashira myenda indi umufasha njyewe none se wumva ahubwo n'amakariso azayafura nta kintu nzongera umva nana ntago wayimuhangiye mari ngo bishoboke musaza wawe rata ngwino twigende tumuhe imyenda afure none se papa si yamuzanye yose nyine ngwino rata twigendere shobora twigendere ku umva mwayimuha mutayimuha ndi bumufashe kuyifura. Sawa. Tubundi gura musuhuzo tubuse wicaye hano uyoba akazi kakuzanye. Ariko nabimaze koza ibyombo. Koza ibyombo se nibyo byakuzanye byonyine akira ni imyenda uyifura yose muhereza ariko. Nanjye rero kuri imyenda yose muhereza. Ariko reka muhereka akantu ushaka kugira ngo taza kugira imyenda yanjye yindi narayifuriye ariko nyingi ugomba kuyifura sibyo? Uyu mupira nyine urebe wirebe. Mupira urebe wirebe mubwire. Umva ratareke umwihorere. Urumva? Ubanza imyenda y'imyeru sibyo ariko iri koti rirebe wirebe nawe ryagura ubuzima bwawe turi kumvikana. Urarihanagura iri ngiri ntago barifura. Ninsanga warifuze ubanza uryitondere kwanza ari naryo heraci akira. Ubanza urirebe. Rirebe neza rihindukiza urirebe uko ndiguhaye. Muri stock harimo ibintu se? Yego birimo. Wibuke ariko nateka. Oya byose arabikora umare kugira ibi ngibi niba ari naho wakoropye wongere wasubiremo urumva ubone no guteka. Kandi ateka bya biryo byawe byaraye bineye mu nda. Turi kumvikana. Ese ubundi ko abatari kumva? Numva nta kibazo. Yego nabayigiza akana keza ibyo se biracyagezweho. Ariko nyine numara kubikora maze se yajya avugisha abana n'abandi. Rero no mu cyumba sibyo? Nta kibazo. Sawa tugende. Nje ikote ryanye n'uripfubyo urangwa cyangwa nzakwereka. Nawe umugirira impuhwe. Ese mugirira impuhwe wowe ntagiye kubikora. Nitegereza cyane. Ese si uburenganzira bwanjye rega turakundana. Siko wa Nelson. Ay, hari umuntu w'umugabo wogira isoni wowe noneho turi kumwe reka kubeshya nawe. Rega uranyitegereza byatari ngo. None se shiri ahantu watekereje kuhanzana gute? Ahantu se? Ahantu atari viyo nziza se? Nyine ni heza nanjye niyo mpamvu ndi kukubaza. Aha ndahakunda byatari. Uhakundira iki se? Uhakundira iki? Nyiri mutoya njye na sister wanjye yakundaga kuhanzana nyine. Okay, niyo mpamvu Nanjye rero. njye namakunda gutyo. Aravuga ati nanjye ngomba kubazana umuntu nkunda. Umukobwa nkunda wenyine muri ino si. Se. Urukumva? Ari we mazana. Bimeze bite se? Sha nari meze neza. Nawe ariko ndabona umeze neza ntacyo utwaye. Ntabwo uri kunyitaho muri ino minsi. Ah chérie nawe urabeshya. Ni gute se nakwitaho ubwo nabuzwa n'iki? Nta n'umuntu ukwitayeho cyane nkanjye maze. Nsigaye nguhamagara nkakubura. Nyine hari igihe umpamagara ndi mu mirimo mu rugo cyangwa ndi mu kazi, urumva igihe cyose wampamagara ntabwo naboneka, ariko ninzaza mba mari ntukukwita usubize. Sha mba ngukeneye bya hatari. Nanjye nyine mba ngukeneye, mba nanagukumbuye nkakubura, basi gerageza uboneke si byose. Okay, give me a kiss.